isanduku ya Rayon Sports nta kintu kirimo irera uyu nguyu rero ndacyakomeza akabashobora kuzaba utuma nukire mu ikipe ya Rayon Sports Football Club Leonidas bimeze bite mbere na mbere ariko nongere mbivuge iyo ndabanza nka niba no gusegura niba ariko nabanza kwisegura se wigitoroshe ikimurikaho kwishinganisha se nuze kujya kwinwigira ntabwo ari kwishinganisha ni kwisegura se kurinda ibyo bifite bifite amakuru nibyo babanza ukajya kuvuga ngo yango jewe ntabwo ari kwishinganisha ahubwo kugira wigitoroshe ikinyuraho ahubwo yitekerezeho niba ariko nabivuga avuga atari ko se koko ibi naba narakoze sinaba kuko narahemukiye Rayon Sports byabe n'umuntu akora atagamije inyungu z'ahazaza za institution akora ugamije inyungu zawe cyangwa barabizawe bwite wamara kuzibona ukavuga ati apu ningenda se ningenda ko ntawe uzabimbaza nka byabo nyine twavugaga kuri icyo cyo ningenda ko ntawe uzabimbaza kuba iki mu mpira mugenda muhemutse kandi n'amakipe muhemukiye kandi ari umwaka kwiga wagiye ukagenda uburyo ntawe uzabwibuka cyangwa se uva muri Ferwafa bakagenda bakuvuma wajya mu ikipe ukagenda bakuvuma birangiye nakunze umuntu witwa generali generali ntabwo uretse generali wari uburyo wamutuka njyewe mwumva abantu babiri maze gukunda muri uyu mupira w'amaguru icya mbere nakunze Sekamana Sekamana ryo nk'umuntu w'umugabo aravuga ati njyewe Sekamana aho kugira ngo nzasuzugurwe aho kugira ngo nzatongane n'abantu ndurusha imyaka aho kugira ngo ibyo nzahubaka izuba ukuwe n'umuntu wasuzugura aho kugira ngo ibyo natekerezaga bangiye ndababyimvangiremo reka nigendere Sekamana agenda agiye bibasigira ngaya cyane burya ba Olivier ngaya cyane Olivier ko nayo yararetse wagiye wagiye nabi yabereretse bigenze bigenze bite yagomba kuvuga hakiri kare ati niyo banza ni umunyamabanga nemera ndagi ngiye burya mutangaza aho mbere akaga niriya kongresi nari kuyigeza bari no kubisaba nkabwira ngo ya mushake ukayateka niba ariko nabyita mushake uw'agateganyo ngembe nigende Olivier we ntabwo yabaye umugabo uwo mujyane hirya urumva ndamunenga rwose igihumbi ku ijana muri rega dusanze ari abantu hakiri kare bizaye ni nga hakiri kare bariya bavuga ngo wenda ngo baransabye ngo urabona ngo ngiye naroherejwe baragusaba ukaguma mu bintu bibi none se uragumye ibintu utazabona bizazatera imbere Sekamana we se si uko niyo inzara badiza de mobe hariya ni tayadi wamuntu ngo ni amakosa ukora amakosa menshi cyane yabaye ritayadi sibyo ariko asabwa ko ahita ajya muri Ferwafa uwo muntu niba yaragezemo akabona amananiza abashaka kuyobora bashaka kumuyoboreramo abashaka gukora ibyo bashaka kuriramo yabarwanya akabona n'ibifi binini atazarwana nabyo yavuga ati ndabirega akabona ntabwo no kwiteranya usubiye ku wagutumye ukambwira ati rero warantumye nyine we yaravuze ati warantumye singusuzuguye ariko ibyo wantumye musanze birimo akajagari kenshi kandi kurwana nako birananiye aho kugira ngo nseberemo rero nimurebe undi mutumwa niko yavuze Sekamana yagiye gitwara sibyo byagenze rero n'abandi tubakangurira kugenda nta mpamvu wowe byihoreye nushaka wenda ugende da wicecekere mvuge nyirabayazana ariko twe tuba tubireba ugende wicecekere ariko ugende kare utaratibaba niba ariko nabyita cyangwa se utara kuko icyo gihe nyine abantu binakurinda kugira ngo ibintu bizapfe cyangwa se nibigende neza bazasigare babikurikira abantu baravuga ati yakoze ibi n'ibi byiza anagenda rwose ibintu biri ku murongo niyo ugarutse abantu baravuga ati cya agarutse buriya nubona nka buriya nubwo meya wa Rayon Sports Abdallah Murenzi yavuye muri reyo ariko Murenzi ubagarutse ntawabura nubwo ubona muvunyi agira iki ariko abareba mubonamo nk'umuntu wagaruka akagira icyo akora muri reyo yeee nubwo wenda atari bose ari bose ariko mubonamo nk'isura ya Rayon Sports ko yagaruka akagira icyo akora ariko nuva aho ugenda uvumwa na rubanda rero rwose bavuga ati turamukize urumva bavuga ati twewe wowe agenda bati ibi n'ibi byari byarananiye bavuga ko nawe washatse no guhangana bikanga abantu bakagushishikiriza ubu uri mu gisebo wanjye navugaga muri rusange mvuga nti umuntu yabonye ibintu nyine byanze arabireka cyangwa se akabihanira iyo ubonye ibintu urabireka ariko rero aho si ikibazo kiri tugiye kujya muri ari naho ukeka ko nta kibazo kirimo bikazamenyekana nyuma yego ubwo rero ikibazo kiri muri Rayon Sports ni kimazemo igihe niba ariko nabyita kimazemo igihe ni ikibazo navuga ngo gikururwa n'umuntu umwe ariko wanga akagirirwa icyizere n'ubuyobozi kandi benshi baragiye bayikomakoma bavuga bati ibibazo nyamara ni we nyirabayazana ugasanga n'ubundi
birakomeye cyane. Oya tubanze tu breaking ko uwitwa Namanye Patrick wari umunyamabanga w'ikipe ya Lyon Sport yamaze gusezera kuba ku kazi ke. Urumva ko kuba nyine umunyamabanga. Ko kuba umunyamabanga Lyon Sport kuko yabonye kandi kazi. Ariko mugubona kandi kazi yabiteguye kera anabitegurana icyo twakwita nk'ubugome nkirindi mu karya Lyon Sport asize tugiye kuza ku detaya sibyo hari kubona kandi kazi kugenda nta kibazo wagenda abantu bose bavuga ati yari umukozi mwiza yego urese uyu mugabo namenye Patrick aza kuza muri Lyon Sport bari bavuze bati kimwe mu bintu tuzamu tuza azadufasha azatuyambaho no gukora imishinga yabya Lyon Sport akamaro kandi rwose yarayigerageje amaze gushakira abafatanye bikorwa b'ikipe ya Lyon yarayigerageje pe ari byagerageje pe ariko ibyo byose byagiye byose ariko ashobora kugenda akabikagenda bigakicwa n'akantu kamwe ukubita umubare hari igihe mutangaza hari igihe wamenya gushaka amafaranga n'urugero no kuyiba ukayashaka ariko nta niyunguke ukazana miliyoni 200 ariko nyuma y'umunsi umwe tukabona uri muri muwe abantu bakabona ikiradiyo kibita amasoko ariko abakozi b'inzara bakayayura oya nawe tuvuge reka nguhere wenda ukadiringa bakaguhemba miliyoni ku kwezi ariko nyuma y'umunsi umwe bakiyiguhemba ukabona uri muri muwe uri gusaba igihombo icyo gihe rero urutwa n'uhembwa 200 ariko ugerageza kubicunga ku buryo kwezi kose gushira kandi nta kibazo yigeze agira sinzi niba byamugiriye akamaro nyine kuzana imishinga ni kimwe ariko noneho gutuma ya mishinga yaje yazanye amafaranga ayo mafaranga agira icyo amarira ikipe niho ruzingiye ingata kuko kugira ngo nyine wenda nkunganiye abantu kugira ngo umuntu w'ibintu byinshi bidafite ikintu bibize kumumarira wamuha duke duhoraho tuzamugirira akamaro ibintu byumvikana utangazaje nawe wabyumvise ubwo rero uyu mugabo muti kuri goma ya Lyon Sport kuko bivugwa ko ari we wagiye ukurikirana utwo dushinga twinshi nanjye vuga ngo duciriritse tuzana amafaranga muri Lyon Sport twagiye bamwe na bamwe tubagarukaho ngaba bazanamo iby'itanu ngaba bazana uribuka nko wa mushinga wo gucuruza imyenda sinzi niba uribuka wo gucuruza imyenda waje harya ni Shoprite harya ni Shoprite imyenda ni bande oya nagari Shoprite oya abacuruza imyenda ni bande mu kwishyara yes urabyibuka ko higeze guhaho aho bavuga bati amafaranga turi gukoresha barayaduhaye ahubwo nibo basigaye gucuruza imyenda yabo bakagira iyo nyungu kamari kwa icyo twabakuyemo ukibuka nanone dosiye y'imigati wenda ndi kugenda mvuga ibyagiye imigati ariko burya nibwo biba byafuye ariko ari umushinga hari udufaranga wenda tuba twaje nayo nayo ari umugati wari igishoro cyane ukibuka hari akandi gashinga nibuka neza kandi gashinga nako kaje usoba amakarita warakunze kaka ntago yigeze abikora we kandi kaje ubundi ni ndabone bashatse ariko ku developa n'ubundi oya urumva nka yo gutegura Rio Day yabafashijwemo na Chop Life sibyo hari n'aba sponsor yagiye rwose dealinga izo za kanari ziraza urumva izo cha Chop Life ziraza yaje ku gihe cye kanari harya kwa ngoma ya Sadati ntari yaje ku gihe cye ubwo kanari nayo ibiraje mbese urabireba ukabona hari imishinga myinshi yajyaga izanira amafaranga Lyon Sport ku buryo rimwe na rimwe wakora na bije ukabona wenda byahura Lyon Sport ishobora kuba yabaho yategura izo za Rio Day ukabona nyine ni ibintu bikorwa byiza ariko uyu munyamabanga benshi bagiye bagira inama perezida w'ikipe ndetse na asambure cyangwa umwiherero uheruka asambure yabereye ntabwo ari asambure n'umwiherero wabereye Nyanza umwiherero wabereye Nyanza waciye amarenga muri Lyon Sport ndawo mucira inzira yakatarutega kuko byahereye ku bitwa ba Kanyabugabo abitwa ba Prosper bose bakamwikoma bavuga ati uyu mugabo niwe utwiciye Lyon Sport bose bakavuga cyane bo bashingira ku bakinnyi ariyo babaga batazi ariko baravuga se iyo Lyon Sport yabonye amafaranga ni gute itagira umukinnyi mwiza muzima ni gute hano nza nkabara mutangaza ajye nkabara imyaka itanu Lyon Sport nta mwataka iragira igure kandi ziko icyo kibazo cya mbere ibirajwe ishinga sibyo uyu mugabo bakubwiraga bati Lyon Sport umwataka wa miliyoni 50 umwataka wa miliyoni batangiraga ariyo ntego buri sezo pari buri sezo bikaza kurangira umwataka wa miliyoni 50 atabonetse hakaza uwigenzagenza w'umuntu wavunitse nk'uku nguku kwa Farinyange niba ari Nyange yaje ugasanga haje abatoza bari aho nabwo baje ku munota wa nyuma n'abejo bagahita bagenda
sibyo ugasanga nawe yajyanye kuba umutoza atangiye kujya kuri pressure yo gushaka kwigisha abatoza uko batoza nabyo nabyo twagarukaga abatoza basimburanywe barenga batanu mu gihe kitageze no ku myaka ingahe Rayon Sports wenda ntiyatangiranye na Ritad ariko mu gihe mu myaka itatu rero ndasi uyu mugabo yarayibayemo esiki yarayibayemo ayimazemo imyaka hafi itatu iyi kipe rero imyaka yarayimazemo iyo kipe ngira ngo yayisanganye yarwaye mu gikombe cy'amahoro gusa muri iyo myaka itatu cyasiwe oyana yarahari yarahari batwaye cy'amahoro na super cup ibyo gutwara ibikombe byo ni ibindi cyo niyo nani ibikombe byo byitirirwa umuyobozi mukuru oyana wewe nawe buryo bose barafatanya nacyo ubuyobozi bwo umuyobozi mukuru uyu mugabo rero mu ngoma ye yagiye akora icyo bita abakinnyi bagiye ba flop benshi kuko twaravugaga tuti mu bijyanye n'igura ry'abakinnyi ba Rayon Sports kugira ngo abantu babyumve baravuga ati perezida wa Rayon Sports iby'abakinnyi ntabyo azi perezida wa Rayon Sports afite akazi kenshi we iki ni ugutunganya ibijyanye na administration yego bati ibijyanye no kugura abakinnyi no gukurikirana icyo nakwita ubuzima bwa buri munsi bw'ikipe ya Rayon Sports buriya nubwo bavugaga titre ya ESG ariko navuga ko Patrick yari ameze nka CEO nuko nuko yari ubuzima bwa buri munsi bw'ikipe ntabwo ari nka bya bindi twajyaga tuvuga tuti nka burya bagakwaya badahembwa burya basibo ni wowe wenze nkahembwa ni ureba ubuzima bwa buri munsi kuko abuzazaga ha perezida ko ntabwo yicara muri ofisi araza akamwereka raporo y'ibikorwa bigezweho bibyara inyungu n'ibiteza imbere urumva ni ukuvuga ngo wa muga icyambere nabo bakozi kubanya kubajera bari muri kampani awukora n'indi uwo tugomba gusezera ni gute na kontrakiti ni nawe uzisinyaho na CEO payroll iraba arangahe abakinnyi dukeneye abangahe n'ushinzwe budget ya ekipe yanuza yanuza ko y'ubuzima bwa sitio akorera ubundi wabyita coordination y'ibikorwa by'ikipe ya ni rikantu bareko siwa ni umuntu tufata nko muri zindi company ko Rayon Sports yemeze ngo company aba umunsi buse nawe ari kugira ati ni coordinator byose uwo rero ni ubushinzwe ibintu byinshi bibazwa na ekipe nubwo perezida wa Ferwafa nubwo tumuvuga ariko kamarade niwe siwo wa Ferwafa kuko perezida wa Ferwafa ntahembwa n'ibyemezo bya nyuma icyemezo cya nyuma ariko ibikorwa bya buri munsi kumenya ngo abakinnyi bazahembwa aya n'aya kumenya ngo umukinnyi yavuzwe aya n'aya dufite ayangana gutya kuri konte turayamanaginga gutya wicye ni ukujya kubwira perezida twazanye umukinnyi ni miliyoni 20 perezida wenda akamubwira ati twazibona se unatiyitaho zava se cyane ndasubisobanuye neza ni nabwo yasobanuraga cyane perezida yaza akamubwira ati izi miliyoni 15 tujye kugurisha umudefanseri hari aho twazikura undi akaryongora bya perezida twazibona sha perezida urumva niyo uwo mukinnyi yari kuba yagura 10 cyangwa se 6 ariko kuko ibyo perezida ibyo atabikurikirana buri munsi wa wundi ubikurikirana buri munsi ntabwo uratuye umukinnyi miliyoni 30 arazikwiriye kandi twazibona turazifite perezida leta avuga ati sawa ubwo rero navugaga kuri iyo nama nyunguranabitekerezo ya Rayon Sports yabereye i Nyanza yafashinywe nyisotse barimo n'abahagurutse baramubwira ati wowe uri igisambo nazanye umukinnyi urumva urazamuza urapandisha urumva baratongana mu nama perezida aravuga ati ibyo ntashobora kubikora kuko ninjye muha uburenganzira bwa nyuma urumva biri kuri bya bindi Rayon Sports kugira ngo ubyumve neza irimo hari abantu batatu nyine wenda twavuga ko bafataga ibyemezo ariko baramutse kuko komite Rayon Sports yari isigayemo perezida wenyine abandi ntabwo bari bakihari muri abo batatu rero perezida niwe wari uhari n'abakozi babiri abakozi ni Patrick Sg ariwe muyobozi wande wadafu ariwe nkubana ma nkubana oya adiriye ariko ubwo ntaragucamo nubwo ari batatu ugera kwa perezida mu buryo buri direct nyine perezida yizera ushobora kuzana perezida akamubwira ati perezida dore ibi n'ibi bikeneye amafaranga dukeneye uyu mukinnyi kandi amafaranga arahari ndabizi tuzayakura hanana perezida nuguhita abwira adiriye kora gira vuba bikore byotorize nyine nka perezida ufata icyemezo umva bamufataga nk'umu expert umuntu uzi nyine ibyo bintu byose ariko wa wundi ubikurikirana buri munsi ukurikirana ubuzima bw'umunsi bwa Rayon Sports umenya ngo abakinnyi turazana ni bande ese turamukenera hehe ese turanegosiya n'uwuhe manager ibyo ngibyo bishinzwe ninde ni Patrick
ari nawe nyine wajyaga kugeza icyifuzo kuri perezida cyangwa se ari we wagezaga icyifuzo kuri perezida ati turashaka uyu n'uyu kandi twamubona kuri aya mafaranga ya n'aya n'aya Adrien we nubwo yahanyanyaza nk'umuntu umaze igihe muri Rayon Sports z'ubuzima bw'ubuzima bw'umupira umazemo n'imyaka kumurusha ariko nta bushobozi bwo kubyanga yari afite nta bushobozi bwo kujya kudefanda imbere ya SG nga mu nyomoze niyo byangaga mu nama ya nyuma bagendaga bakiherera ubwo bagaruka bafashe icyemezo babyemeje urumva nuvuga ngo uwari umukobanyi wa mbere wagandaga na perezida akamufatira ibyemezo yari esiki wanawa ntabwo uri umukobanyi umuntu wa hafi washoboraga gukomvenka perezida muri urwo rwego rero Rayon Sports mu mwiherero wawe wambwiraga Leonidas bemejemo akanama sibyo gashinzwe ibya rekrutoma na tekinike kemeza ako bakirukanye rugikora nyine tubagijeho nyine impamvu bwirukanye ubwo umuntu ashobora guhita yibaza ati ubundi SG akwiye ubwo iba ye nama nyunguranabitekerezo mwayitumije ikemeza kuko imeze nka asambure generali ikemeza urwego runaka rugiye kubafasha muri ibi bintu ntawakabaye ruvuguruza ntawakabaye rukuraho ntawakabaye rukuraho ariko nyuma y'iminsi itanu abantu batangije teste y'abana ako gakomisiyo bahise bakirukana ako gakomisiyo bahise bagibona haje umutoza wa Rayon Sports kirukanwe nande Julien Mete aje muri ka kanama katatoranyijwemo nawe atararimo bati nawe genda ubafashe Julien Mete ni umutoza niwe Rayon Sports niwe uzabakinya azatoza nawe ugomba kubahitamo ugomba bagomba guhita bajya ku ruhande abo Julien Mete avuga nibo y'ikipe ikeneye ko niba akeneye n'umutoza kandi ubwo kandi ikibazo cyari kirimo kuva umutoza yari arimo bagombaga no kujyana gukorana n'ako kanama kandi ikibazo cyari kirimo ariko nawe kontara ye kuri yari ataratanga raporo Leonidas nawe yashidika nk'uko ashobora kuba batamwongera kontara kuko urwo kanama kagomba kwicara nawe kuri ko hari ikintu utazi kirya gihe akanama kajyaho amafaranga yari ataraza nta n'icyo byari bitwaye Patrick kukuba ku kanama kakoraga kuko ntacyo kakoraga kuko amafaranga ntayo yari ahari kavugira ngo ubusa kazi kakoraga gukora sikawutingi y'ubusa hari ukujya hariya mu nzovu bakareba aba bana kakana ni kazi ariko ubwo mu isanduku ya Rayon Sports nta kintu kirimo irera sikore yavuze ibigwi by'amashyira nta mukinnyi ako kanama katekereza ngo yishyurwe ni ukuvuga gusa urabyibuka ni naho batagasinya urabyibuka ko batangiye kwitekereza ku negosiya faruku nduwumwe kugira ngo abarebere bakiri i Buganda tukajya tubavuga tubavuga ariko ari ibintu abwo nta mafaranga ahari nta muntu wagenda nkubwiye ngo Rayon Sports yicaranye na runaka akanama karatekereza kakajya gatekereza kakajya gahura ariko ubwo nta mafaranga ahari kagaterana ariko kagaterana ko nta kintu gihari amafaranga abonetse nyiri bajeti utegura bajeti uretse amafaranga rero yatangiye guturuka imihanda yose atangiye kugera kuri konti ya Rayon Sports akanama bahise bakirukana toka akanama kirukanwe nandi ni ubuyobozi bwakirukanye kareka bagasize ku ruhande bakajya bumva kugira inama bakajya kumva abantu basinyishije undi yasinye ntabwo banegosiye n'ibyiza bicara nawe ku meza akanama gatangiye kugira ngo atari ko z'ibyo badushizemo ubu niba zadushinja barabantura nako karijyana hari igihe cyageze nuko nyine hari igihe nibyo mubwira hari burya igihe ibintu igihe ikintu cyose ni igihe ibintu bivugwa mu gihe cya nyacyo ubundi ariko hari ryari mwaka byaramwe hari ryari kuko igihe ikiganiro nari nagiteguye cyo gushyira hanze ko akanama bakirukanye hari igihe twari twagiteguye ariko turakihorera bijyanye no kwanga kwe yari yakabaye hari igihe washobora kuza wagikora ugasenya ibyo kubuza abafana kuza bakabibona nk'aga propagande mwakoze bakabona nk'aga propagande icyo gihe byarabaye ibyo ndabyibuka urabizi ko twamaganye n'igihe banatubwira ati ariko aba bakinnyi b'abanyamahanga murimo kwamagana murabazi arabataka n'umudefanseri ariko bahise banamwiruka mu nyagambo mbabwira ati uyu nguyu we mwivugiza ryose arimo kumbwira ati murenze interineti yo bihugu ntibandika urumva ariko umuvugizi niko aba agomba gukora we urumva aba agomba kudefanda ikintu cyose cyiza cyane amafaranga yaje ubwo urumva ibitekerezo bya batista ibitekerezo bya migambi undi wari wajemo harya n'indi muri ako karama ka tekinike ni abo ngabo undi yari umufani harimo abantu b'amafani krebi babiri byose byirukanwa ahubwo uwo Patrick twavugaga igitoroshe Patrick niki kugeraho wihangane
Patrick rero yahise afata inzira yigaba muri za Senegal ahita yigaba muri Senegal bitoroshye cyane muri Senegal nanubwo yagiye yombere n'undi aserere yagiye yombere ahubwo yaratangiye gukora ibye ngo negosiye nyine kunegosiye akanama kagiye ugasanga Patrick yaratangiye kwigaba we hari ibyo yari yaratangiye gutegura ari nabwo yabonye mu defense yitwa Arius Wane baravugana yumva kashi za Lyon Sport ni nkeya sibyo bitewe na contract kugura amasezerano direct yajya Lyon Sport yajya ku isoko ryo kugura amasezerano direct ariko nyine ni akazu cyabone yasanze yari make oya nyine nashobora gusanga yarabwiye ati reka murangire hirya urumva kuba buriya ba manager iyo bigeze kwa manager hano hose urasasa ko hari uwamukura yabwiye apere yirangira umudefense ari mukura wundi yaguze umuraxe umunyarwanda ariko nahise mbona nahise mbona impamvu harya nimwavuze ngo uyu mufandimwe yakoze muri Kiyovu subwo yari kugenda we na Juvenal nabina iyo connection ya Senegal yari ifite uriya na Juvenal nabihanga bibiri bitekwa mu nkoni imwe ko niba tubona Juvenal ibyo yakoreye Kiyovu Sport ari ukuyiba ubundi reka ntabwo turamugeraho neza rega byorere ntabwo abari baraza kwisasangura iki kiganiro muraza kwisasangura mukuri urumva reka mpita mbivuga reka guhita uvuga direct utuma taragera ku kuri ubwo rero yagiye muri Senegal ubwo Arius Wane ntibyakunda maze abenguka uwitwa azaya abengutse uwitwa Omar Nyinge Omar Nyinge araza mu proposa ubuyobozi bwa Lyon Sport ariwe muyobozi umwe kuko aramwiproposa kuko niwe wiyemeshyiraga ingengo y'imari komisiyo tekinike yari yavuyeho ngo umuntu yari kubwira impamvu yamwiproposa mutangaza kandi ahita uyumva icyambere yaramuzanye amushyira reka ubundi reka dusubire inyuma gatoya niba twarabonye Paul Gomez tukabona Kamara bavuye muri Senegal kandi bose ari abantu akigenda ariko uziko nabo bagifata amafaranga noneho rya soko contract barayifite bizarangiza mu mwaka mu kwezi kwa mbere rya soko rigakomeza muri ya direction uti gute nyine rikomeza muri ya direction kandi yavuye flop yavuye flop ebyiri rigakomeza kuri Omar Nyinge rikongera rigakomeza kuri uyu nguyu niba ari Dieng nawe hari undi mu defense nawe uri muri Lyon Sport cyo mu ya Senegal rikongera rikarenga rikaza kujya kaja kuzana uwavunitse Fari Nyinge ubwo ntacyo mwumvamo nubwo ngo rero icyo gihe bahise bavuga ko bafite handling bagiye gukorana na kampani y'abanya Senegal hano ndasa nagiye nzigarukaho yitwa analysis scouting urayibuka urumva ndakubwira ngiyi bagiye gukorana ahubwo se niyo ni GSM icyo gihe nakubwiye Global Soccer Management twayigarutseho urumva birangira iyo kampani itangiye kuza ivuga abakinnyi bo muri za Mali za Senegal ninduri iravuka abantu bose batari batari kuza bakinnye bazaza bakamera nka Bartraore bazaza bakamera nka bande induru batangiye bati harimo abana bagiye kuzana ibintu byose biradogera muri Lyon Sport batangiye kugendaho gake gake batangiye guhinduza imipaka batangiye guca kucyakira ahandi muri ako kanama kari kagerageje kucyaka no muri Congo na hehe karabwa ati umukongomani perezida ntiyamwemera ariko uwava Congo Brazzaville yashimwa niho haje nde ekanga junior urumva uyu mwuwing ekanga junior urabizi ko ndasi bamwe kujya bazamuha n'amafaranga babanje kwanga bikajya mu mugwanya abandi kubera ko atari bo bazanye sibyo ekanga ari kwirangira aye ayabonye ibyo birarangiye bati noneho ekipe ubundi Lyon Sport mu nama yakoze mu nama yakoze yari yamaze kuhagera Omar Nyinge yaje mbere ya Ekanga mu nama ariko yabaye nyunguranabitekerezo akaza n'inama ngishwa nama yateranyije amafaranga ya yindi Sadate yavuze ati nje nanze icumi urumva iyo nama yavuze ko uwitwa Sadate n'uwitwa Kelly niwe baprovoje avuga ati mu buyobozi buzigurira umukinnyi bushaka ubwo ni muri cya gihe banavugwaga kuri rutayizamu anelije oya ni igihe oya nibyo special team nibyo bayakoze ntabwo ari nibyo bo baravuga ati rero mwigo twebwe ntabwo twe tuzi ku ishusho ryo kureba reka tugirire icyizere ubuyobozi ariko buzagura umukinnyi iyo nama rero bamaze kuvuga ngo umufaranga tuzayaha umukinnyi abenshi bumvaga ko Lyon Sport nta kindi kintu irwaye cya mbere ni umwataka urumva ikintu cyose bose barebaga bavuga ati Lyon Sport irahita ijya ku isoko ihita imanura rutahizamu uwitwa Kanyabugabo agenda azana uwitwa Elijah
urabyibuka rondasa amafaranga miliyoni 40 uburyo bashwaniye aho ngaho bahita bavuga ngo ariko kabaraga suzuguro umuntu kutuguriza amafaranga n'ibikari mwana mufite wenda umwakuza yakura mukamwishyura sibyo ubwo Erija arabacika muno kigutyo bitewe nuko babatikanya bwo bugeze gushaka kubita SG ni ugiye kuguriza Rayon Sports amafaranga y'ugura miliyoni 40 bahita babyita nk'inyeshyamba zigiye kumugura kandi amusezerana azasinya ari inyeshyamba cyangwa ya Rayon Sports none kontare gusinya ni ya Rayon Sports wenda giye iyo ugiye kumugura ibyo ugiye kumugura anyine ibyo ugiye kumugura kwa Erija saga yabayeho twagiye tuyikurikirana uko bagiye basubirikanya bamwe bavuga bati nyamara batayo amafaranga se yaturutse hehe yatanzwe nabandi iki niki yatanzwe nande ibyo byose bigatera zagara ariko icyo si nacyo kibazo gikomeye cyangwa kibazo mwataka nyina ise burati bashoboraga kureka Erija bakajya ku isoko kugira inyota gushaka umwataka icyo cyararangiye umwataka abarabuze urumva umwataka amaze kubura icyahise kiba Rayon Sports ise yirukangira muri abo ba defanseri kuko yari yaragiye kuza mbere ronda ise yibagirwa ko wa mwataka yari umwataka itangira gutekereza bahumburenga birukanwa muri APR ubwo haza umuntu witwa Kevin babwiye ngo abafana bamugure ariko cereza nawe aja mukundi wo kuzana abo bakinyi bavuye muri APR nabandi yarekomandaga ariko n'umuti na WSG nawe ariko cereza avuga ati umudefanseri wanjye nyinge naze urabyibuka rondaza hano bankubita amagrafike y'abakinnyi beza ba Senegal urabyibuka ndabyibuka urumva nyinga yari arimo kandi APR yamaze kuvuga ko wayo yiyangaje kuri Swane ko APR yatangiye mbere ya Rayon Sports mu kugura ariko nanone ubwo dukomeze kugenda twibukiranya nubwo Rayon Sports iri kwizirika kuri ba nyingi ikashaka kongera gusubira inyuma kwa bahombore ubundi ikibazo yari yidentifiye cya mbere cyari umwataka none isoko yari ishakaga kujyaho ni iryo umwataka none yisubira inyuma cyangwa se barayidevie abafite inyungu batangiye kongera gusubira mu badefanseri kandi bari bakeneye umwataka ari nabyo tugarukaho ugura just kupfa kugura cyangwa ugura ahantu ukeneye ko kugura ntabwo wagura umukinnyi udakeneye cyane kandi hari imyanya ukeneye y'abakinnyi ubwo kiri kugiye muri izo nyungu zawe uwo nyinyi propagande nyine iraba araza yinjira muri Rayon Sports nyingi azi abantu bavuga ngo yaguzwe amafaranga make ngo urabona ngo abadefanseri b'abanyarwanda barahenda urumva ariko ziko icyo gihe Rayon Sports yari inafite n'amafaranga mise mbibara ubwo nyingi yaraje nyingi hari ubwo bavuga ko bamutanga hangahe nyine baje babeshya ngo abadefanseri bafotse ngo twabakozeho ngo baraduhenda ngo abadefanseri bayemere ngo barahenze ngo twaguze umudefanseri w'umunyamahanga udahenze ngo miliyoni 20 ngo nimwe urabyibuka ariko amabanga yagiye aracukumbura araguruka nyingi dusanga yaguzwe miliyoni 34 34 haravuzwe 24 kugira ngo nyine ahite yinjira muri system sibyo bikaba byanditse se 34 ziranditse Leonida niyo yanditse muri kontara afitanye na Rayon Sports urumva yahawe miliyoni 30 asigayeho miliyoni 4 gusa sibyo hakaza umborenga uyu mwana ngo urabona polisi irimo iramugurukana nidutsinda baramutwara ibyo turaza kugaruka kuri ntuza timan uyu wari dafu kagate ku ikipe mwaretse kugira pressure urabona mu kinya kari menshi ko nta defanseri atuka banke twaguze eshatu enye ni ya defanse Rayon Sports ikeneye ni umukinnyi utsinda izamu wa nkundu uzatuma abafana bose baza kandi niho tuzungukira nibyo atari ku defanse izamu se ariho bodiye tutatunze baza bakari defanse izamu rya Rayon Sports utazi kuririnda urabyibuka icyo gihe nanone ngiye nabwiraga se ndaza kavuga ati ayo guteranyiza Kevin mbere naruta izamu nabona mwabanje Kevin niba ari umwana wanyu ko muzamuvuga ni byanyu oya no kwambura nga abantu barangwa giye gusinya na urabyibuka leo ni gatya mwabanje mukare baruta izamu abantu ngo umborenga ngo urabona nga peri yango irerere ngo vuye muri ape mba bebe ngo nibagire mvuga kuko leo ni gatya akambwira ati seru mbogo mwamuguze gutyo reka nongere twongere dusubire inyuma urabyibuka hano turi kujya impaka turi kubacirikanya muri ape tubakubita bavuga ngo bongere amasezerano ngo ape rwo bakubize make muri ari umukinnyi twarengerezaga miliyoni 15 muri ape wese twavuze kuri mape bari 20 yari 20 ku mukinnyi ape twabwira ngo nongera amasezerano yakwiriye ya yakwiriye no muri ape na umborenga twavuga twamugeze twashizeho
ebana limite ya Apple kuri kuba ntabwo twigeze turenza miliyoni kwego twaravuga gatape n'ukomeza kuba amafaranga n'umundi se bazahindura iki kuri usanga ibikombe wabitwara wabitwara ni abakugeje amarushanwa muzamanga bavuga nta mukintu twagezaga kuri miliyoni 30 twara bigabanye nareyo nareyo ubwabo babarisene bagiye kuvugana nabo twari kwabwira 8 mborenga se ayavuzwe twerekana ko Rayon Sports mugiye ishaka ku managinga bageti yayo urumva no kushaka kugura abakinnyi beza bari imbere bazajya batsinda ibitego icyo gihe bahaje twabakubitaga 5 yo nzasaba abantu zabaganije twabahe 5 Fosano tugenda kumwicana abagani ba Didi twabakubise 5 sibyo kandi bari no kuzemera urumva kiriya gihe amafaranga Rayon Sports yite yabona kashi kagiye guhati ngaya noneho none amafaranga rero ngenda shaka guteranya fata 30 za Omari 32 bahise baha itujya kuri karikitiratize wowe urumva twagize ubwo 56 ziri naze izambere Rayon Sports iguze umudefanseri umugero gushakamo umunyarwanda icyo gihe twavugaga ba Placide bari bari ku isoko ba Prince bari bari ku isoko twabati ntabwo utadefendira Rayon Sports inabatoye tuti wowe icya mbere ubakatake ikomeye kuko Rayon Sports ifite Serumogo ifite na Didier banakina ariko uwo mborenga wenda akajya muri za polisi ifite igifurumba twabigaruka bayitayo gutera inyuma oya twaranavugaga tuti Rayon Sports twagiye tumenya iteka ryose yabaga ifite atake iryana ntawahingukaga imbere y'izamu ryayo ba Gabriel Mugabo barayidefendiye abandi bakinnyi ba nta kigenda barayidefandiye ariko kubera ko yatakaga cyane abo badefanseri ntabwo wabonaga icyuho cyabo banza ushaka umwataka muzima cyangwa se atake nzima urebe ko defanse uzahuriramo n'ikibazo ibyo rero byarabaye turabivuga abantu bose bakaducerenza twebwe turashaka abakinnyi bakomeye mwaka utabamenyereye uwitwa Kevaba ngo abamenyereye shampiyona u Rwanda urabyibuka ngo umukinnyi uvuye muri APR muri APR ngo areshya kuyihinyuraho abavuye muri APR babagiyemo bakabagira akamaro ninde abone bo bazi uburyo hehe bw'igikombe bazi kugitegura n'ubwirona ngo bazi kugitegura igikombe hejuru twavuze ko icya mbere ubuyobozi bwa APR buba bwagize uruhare runini mu gushaka icyo gikombe ukibwira ko abakinnyi aribo barugize kandi wowe urabizi ko utazagira uruhare runini mu gushaka icyo gikombe ukagituma abakinnyi n'ubuyobozi bw'ikipe babagamo butaro kibatumaga ubwo rero tukatuvuze 34 guteranya 32 36 cyane ibyataka bibiri by'imyaka akabundi wabigira hano bari barimo yararimo cyangwa se dakimwe ni ntago wamubura ntago wamubura ubwo naye icyo gihe uwitwa Omborenga uwitwa Kiritsiya ibiro bya Rayon Sports babihoragaho abakomisiyoneri babayoboye no gutumwanya byo kumva inama za buri kanya urumva Patrick urumva atadiriye nagare mu gushaka kurekura amafaranga urumva atadiriye bamukize bamucanye naho muri icyo gihe urumva n'akantu ko gutumwanya utekereza ku mukinnyi udazakugira akamaro udatekereza kugitekeje wari urwaye mbere yo kujya kwivuza urumva iyo ujya kwivuza Leonidas ashobora kugenda kwivuza umutwe arakomereye nabi nka byabyo nibyo mu Kinyarwanda umuntu akaba arwaye indwara kwa muganga ba detector ariko agahora asiragira kwa bamupfumu indwara ikazarinda ibizengereza nawe ni nk'uko wajya kwa muganga umutwe ukomereye nabi urakurya urumva nawe wakagiye ugiye muganga yakureba ngo ariko ngo niri no twarivura ukaba ariyo yeraho kandi ntago ariyo rikurya ako kanya banza wivura iki kurya cyane urabona n'izi kanseri zirenga abantu hari igihe kanseri iba yavurwa ariko kubera ko wumva ngo akantu ko kurya mu gifu ukandi wawe igishunshu nimboza n'ibintu gafumba n'ibikini amezi atanu agashira umwaka ugashira ibiri kagushorogoto kandi ariko uri kugenda mbi cyane wazajya kwa muganga byakomeye bakabahati kanseri yaramurenze ugatangira kwiheba ukananuka ugashira kandi wumva ko warayicyizaga ikitari cyo ubwo rero iyo Rayon Sports nyine niyo tukirimo yahise izana uwa miliyoni 30 nenye sibyo banza uziteranye uwo ni defenda Omari Nyinga bamukubitaho 30 kashe sibyo hakaza Omborenga Fitina wa miliyoni 32 66 rwose twamaze bamukubitamo 30 nete azikenyera ebyiri nizo zisigaye ngo ugende nushaka reka nkwereke komeza reka tubari zatashye nyine wuya ni deni regana ryo zarirege bazayishyura tubanze turebe kashi Rayon Sports ubwazo urumva yagiye itagaguza 36 urumva izo zirarangira iguramo miliyoni 4 uwitwa umudefanseri wundi witwa Kabange oya izo wese bara ariko ni make ariko nyine ni amafaranga nanone kandi ku myanya igaragara oya ayo ni make
nariko ni ku myanya igaragara wayamuha n'ubundi akaza gakina ndagira ngo tureba yapfuye ubusa wari ufite umukaseri ugiye gukira witwa Majyari wo utarasezerera sibyo wari waguze Richard nitwa Nerindi Richard wamuhazi sibyo mbaye mumugisha urumva wari uzanga ufite Kevin wawe uzongererwa sibyo wari uzanga ufite Master na Kanamugire Roger nabo ari abakaseri bakinaho ngaho wongeraho Sefu wa 14 ubwo kandi Kevin ari kuguca miliyoni ngo 100 ngo yajya kuri Sefu Leonidas wari ufite Kanamugire Roger wari ufite Master ndiyo z'abakaseri ni bane nyine nyine turimo turareba na Majyari wa 78 urumva 78 zagiye wahise uzibona ko zigiye zagiye Richard yani yagaze 10 na 8 14 ahubwo ni 28 Richard 20 tuziteranyaho zibaye 80 urumva 14 za Sefu na Richard 26 twe twabonye zibaye 20 gata zibijana Richard 20 urumva ituteranyaho iza rukundo paplay kuko waramuguze wongera waruna wongeraho urumva baga yogo urumva kandi abo ni bari bakenewe wongeraho na Fisto inyuma y'umwataka oya bose se bose bose nawe urugukabye bose bose oya nago mvaza genda basa mu rukundo we oya turabara ku mwanya nuko tubaze nuko tubaze mu kaseri nuko tubaze ku kaseri tubare kuri we tubaze mu mayo kuko abandi barana hanga kuri 18 18 sibyo wari ufite ikibazo cyanyezamu w'umunyamahanga wongeraho n'umunyamahanga 12 zande wa munyamahanga ni wa mureka nge ntekeza ko nakadimu ndi yaye ngomba kumureka ubwo nanone ndongera ngaruka kuri Patrick kuko no yasa ko ni wowe wari ushinzwe management yabyo njye wowe yabyo yewe na wowe nuwe nyine no musenegali we abasenegali bose biragaragara ko bari kwishami rya Patrick niryo riba uyu munyezamu yagiye kurangiza sezo adagifata muri Rayon Sports kubera kuyitsindisha yari tumye itajya ku gikombe cy'amahoro finale kubera amakorose z'imbere y'izamu ntajya muri duel bikavuga ko ari ikibazo afite ku mutwe yaje kugongana n'umuntu bituma adakunda iriya kujya muri iyo duel buriya hantu waguriye accident ariho ndasi akenshi uruhatinyije urumva uwo munyezamu n'uwari wamurusha witwa Tamari yari yatangiye kumwicaza amurusha ariwe y'umugukina Tamari nta kibazo yera urumva abenshi bavuga ati Tamari ko atabonye n'umwanya bari we muha amahirwe ariko ngo ni kirekire ngo ni kirekire ariko kimukira dutsindisha uribuka ibitego bamutsindiraga kuri urumva ibyo ntabwo Patrick yabirebyeho ahubwo yamukubise amasezerano ariko mu kwikiza iso nabwo atumunyeza amagaju yitwaye neza muri shampiyona nundi abanyamahanga babiri noneho kandi Rayon Sports ikibazo kinarimo ninzanasohokera mpuzamahanga umwaka ushize yari yabiguze ifite imikino mpuzamahanga igura Tamari sibyo ronda ariko nabwo ntiwagura babiri urumva ariko ntiwagura nyine nabwo ariko utekereza mpuzamahanga uvuga nzajya amatsinda niyo wajyamo ntabwo wagura babiri ni ikosa namwe abantu bose bahise batwumva rwose ko ari ikosa sibyo iyo icyo cyari igihombo cya miliyoni nawe bamuguzanya bamwongere nka miliyoni 10 kugira ngo asinye ayo masezerano witwa Kadimu Diaye ubwongere nayo ngo yundi patience ya miliyoni 10 na zingahe nyirawo ni 14 niba atari 12 ngo kandi nta mwataka ufite nta mwataka urazamo nta mwataka ufite Rayon Sports abantu bose baravuga ati nta muwinga ifite wasimbuye Ojela nta muwinga ifite wasimbuye Makadamu arya na Yusefu bose na Yusefu yari yagiye sibyo yari ikeneye winga y'iburyo n'iy'ibumoso nzima besi mubaga Rayon Sports agiye kujyana igifurumba muri Kiyovu ikagura Kirongozi ntaho yagiye yaravuze turi tuzajya ku isoko Rayon Sports ibonamo Elanga Elanga kandi nawe tutaremera kuko na n'ubu naremera sibyo w'ibumoso ubwo yagombaga gutekereza wide w'iburyo karindwi batari ko muzahengekaho na Haruna na Fisto ngo yakinayo bitagira ariko Haruna mu by'ukuri koko Haruna no kuza kwitabaza ntabwo nabivuze ko ni Haruna koko urabivuze pe giturusha uragicanye uragicanye uracana urakongeza roma Batise witwa Kevin ari chokoreza ndo ndaza bese ko se Kevin ari buri kipe
Keve yafashe ikipe ayifata ngo nawagira ijambo ati tumuzane turamukeneye ati afite experience oya Keve ni wowe yarahari ngo uwo yavugaga wese ngo yagomba kuzamo ngo afite experience ngo bazakora ikundi politima ngo ryabaheshe president watangiye politike y'abana watangiye gukoresha ijonjora iyo politike yahisipfa amafaranga abonetse bahise bayicara none dasura byibuka yango nyine bayashore nyine tujye ngo amafaranga yaje ibyo politike y'umurongo nagiye ngeza kubikubwira muri APR ndabwo yatabasamba baje muri APR baraje bica academy bajya kugura abakinyi beza ngo bazareyo bahe nyine nuko nuko umupira nyine ubusambo yabibabwira n'ubu ngubu muri APR ndabwo najya nemera yakora inzira zo kuyarya iyo amafaranga yaje kwe kimushaka kugura aho buryo bwo kuyarya niba ngo niyo kwa kundi gutuma umugore wawe ariko ngewe icyo ukajya gushaka indaya ngo uriya ngo nigezwe reka nemere ko nka muri Rayon Sports wenda tuvuge iyo politike muyivuyeho bitewe n'uko amafaranga abonetse ariko se ya komisiyo mwashyize mu munara muri kubifatanya niri kugura kuko numva ngo mbere na mbere komisiyo mwashyize mu bona ifite ubushobozi bwo kumenya ngo uyu mukinnyi yaza kandi yagurwa yagaye naho Patrick ari kwemera ko komisiyo ikora nimubishyira undi nabikora ku gitike none se kamugo urumva taramukoze niba komisiyo irimo Batiste nk'umureyo ikabamo migambi nk'umureyo ntago bakwemera n'undi ntibuka iyo komisiyo ari kwemera ko haruna Rukundo Papley Richard Kevin abo bazamu babiri b'abanyamahanga kiretse nayo ishaka kwibara Rayon Sports iyo komisiyo kiretse nayo mugere kubishaka kwibara Rayon Sports ariko birakugaragara rero ko umuntu wese wemeye kuba ari abakinnyi bo muri Mediane bose bamwe bakina bimwe bakagurwa bakaza bahekeranye umutoza yagera akavuga ati nta rutayizamagaye akabura icyo afata nicyareka areba stile agasanga stile zirasa sibyo ibyo mukina birasa ibyo birabaye Rayon Sports ipfungikiye aho hantu kandi burya mutangaza hajya hari ibintu abantu bakunda kubeshya ngo wenda ngo nuko tutari ntibakubeshye ngo nuko tutari dufite umutoza oya burya umupira abantu bose barareba umuntu wese ni umutekinisiye ntawutarize Rayon Sports ahantu yari irwaye ijya kurangiza sezo urumva ntawutaruhaze ubwo iyo rero itegeza rutayizamu mana yanjye tugiye kubona tubona Rayon Sports yari irwaye ikibazo cya rutayizamu kuko yari ifite prince we harya si prince wenyine se niwe kandi nawe yaravunitse barambaga bazi ko se zitazarara turanjye twicara tuvuga ati naguze na karutayizamu k'akanyarwanda haba ari mu kamwe konyine kamwe nibuze kakajya gatabara kazajya gasimbura urumva kuko Charles Barra arahari urumva cyangwa se mukagura igikura nkota ariko nawe kanyarwanda mukamuzi ko Charles Barra ashobora kuzava muri iyo lisiti wongera ko ubwo tutabeshyanye rutayizamu niwe wagomba guherwaho muri za miliyoni hafi ijana kubera icyo bita Rayo Day puresha yayo ngo mitima aragiye babamanuye umudefanseri wundi muri ya mafaranga miliyoni wa mwataka nta mwataka uraza babagiye kampani umuntu avuye mu Burayi ufite imyaka 24 y'amavuko ugiye gukora shite libre akagaruka gukina mu Rwanda afite igishevie nyine icyo gihe utabanza kubaza ikibazo gitumye agaruka Rayon Sports bimwe yakoreshaga bya medical test ibyo bya medical yaje babizi wowe urumva nibwa bushukanye nyine nabwo bushingiye kuri uwo urumva hari president aravuga ati gihe by'imipira nabihariye runa nawe aye Patrick ndamwizera kandi mugiye dukoze gihe mufatanye mukafatanye imfura undi akaza president wowe murazakira president uyu mukinyi ni mwiza zakira baba manager babitubwiye bagahita bamurambika aho ngaho yaramanutse baravuga ati ubwo araza kugira ngo bemeze Rayo Day baravuga ati jya mu myitozo sha aravuga ati ariko naje mbibabwiye ko ngiye mfite shoke urizi ko bivuze rero ndazi kare none mukumbwira ngo njye mu myitozo ati umutoza nankuba noneho bigahuka burundu mwanguze ubwo se yanjye muzayama urabizi ko avuga ati yanjye muzayama uwitwa harya wa munyasenegali wa munyamushuti wanjye w'umunyagabo yitwaga nde Natanayeli baramubwira ngo gikandagire mu natanyera avuga ati rekereka yanjye igifurumana nakibona rekereka igenda umukinnyi w'amacu by'imyitozo hari imbere ya Rayon Day ngo niba namumuritse ariko bashishikara na wa wundi bazi ko bafite na shoke bayizi Natanayeli we wavuze ati njyewe n'imyitozo narayikoze kubera iki njyewe ntimugiranire ariko avuga amafaranga nyuma ya Rayon Day rero burya bamaze Natanayeli we bamaze gusa naho batemeranya akanagenda wa wundi we ngo igishevi yaje kugihambira aragihambira ngo akajya abiringaniza mu agatera mu izamu akantu k'agashoti ngo yambaranga ari kubitsi niba ari Patrick wenda washutse Robert Inye ati mwemeze Robert Inye aravuga ngo uyu wenda abona azawukina ngo nubwo arwaye
baganga nabo bahita bakubitamo akantu ko Dr. Mukuru umureyo nyawe yarataraza baravuga ngo ngo zamara nk'ukwezi ngo nyuma ngo ya Trevent International ngo azaba yagarutse umuntu naratangiye no kwirukanka n'ubu ubwo uwo nawe araho ngaho yemerewe $20,000 by'umushyaro kuri Toma Leonidas umudefenseur yemerewe $20,000 kuri Toma by'amashyaro wa wundi nawe utarakina urumva ubwo ni 40 iyongera kuri ya yandi bakuye mu gafuka ka Rayon Sports ngibihumbi 75,500 babo kubise kujya babone nuko ba install babizi ko bari batangiye gusakuza ahubwo ati twabuze naho turyama n'icyo kurya ubwo nicyo kintu babaye bafite nyuma ya Red Day urumva ubwo rero hari abakinnyi bandi bafite amasheke batarabona amafaranga bakaba muri za 60-80 mabure 16 16 naza fite nka yanjye urumva haruna esheshatu ze bamwemere ntazo uwo natsese amasezerano agende urumva igihe kirageze reka ngo n'abari kwiba nabo tubavuge uwitwa Ganijuru ikipe yose Ganijuru ze ngo yakomeza guhomba Ganijuru esheshatu bamwemereye ikipe niko oya nyine banze ugende uyabara Ganijuru esheshatu bamwemereye ntazo uwo ni bayashaka Fisto amafaranga ye bamwemereye esheshatu ntazo 32 urumva abo barutayizamu nyine nakubwiraga barabwemo ibice ubwo bashobora kuba bishyuza nk'13,13 urumva nabo ntayo 57 abo bo bazayijyana muri FIFA urumva ibyo ni ibirego bango Rayon Sports irishwa hafi $60,000,000 ifitiye amadeni oya na wa munyu uzana karafite amafaranga nawe bamwemereye $5,000,000 mu ya Cameroon ubwo zumva atari mu hafi 60 na erega nawe niwa nta kigenda yarasinye nawe yarasinye ndetse n'agashinga championnat bitaba ari ikirego urumva nawe byaba ari ikirego abo rero bakavuga ati harimo abanyamahanga nabo bagiye gukubita noneho amezi abiri kuko bamaze ukwezi kumwe agashara katarinaka niba yakubita bagahita bagenda bakanyanyagira ko bati ikipe toko bagenzi bacu bo bamaze atatu sibyo niba kubitaho bakanyanyagira bakatangira ibirego cyane Rayon Sports ize kwisanga none igiye mu muriro urumva nk'uwa Kiyovu Sports kandi urumva ariho bigana nagikozwe yo kuyitabara arava herero urumva niba n'ubuyobozi buriho buri kugenda niba Patrick yaje kuko mu kanya turajya kuri niba Patrick yaciyeho perezida yamaze kubwira inshuti ze ko rwose kwiyamamaza hanyuma amatora akazaba mu kwezi kwa cumi ko nawe ashobora kutagaruka kwigendera uzajyaho uwari umukozi dafu nawe bamaze kumusaba ati waretse tukarangizanya n'ingoma urumva nawe ngo bamusabye amezi abiri kugira ngo rwose agende witwa Adrie dafu usagiye dafu nawe yasiziye mu nama yabaye nimugoroba bamusabye ko amezi abiri wumva we bakomeza kumbwira ngo zana amafaranga akababwira ati nyamuneka arishyuzwa abakinnyi bareba wasinye tureba ariko ubwo hari abo tutavuze ese buriya bariya bagore bo nta kintu kiri nyine nabo nawe arimo madeni nyuza nitoroshe oya tubagaruke twamamaze tugaruka tufate iminota 15 tubabwire ngo Rayon Sports tujye guha iperoro ikintu gikomeye cy'umushahara turaza kukigaruka umushahara ni umanitse kuzamura n'umuntu waza ngo umuyobozi wese awitendekeho biragoye nubwo twari tukiri muri Rayon Sports ahanini tuvuga ku bijyanye n'uburyo ki yagiye wenda amafaranga yayo akoreshwa mu kugura abakinnyi ariko bikagaragara ko aho bari bakeneye abakinnyi atariho bakoze aho Rayon Sports yari irwaye atariho havuwe ndetse rimwe na rimwe yagiye ivura ahantu hamwe kahavura kenshi kandi hatarwaye ahubwo aharwayeho ntigere yihageze urushinge cyangwa se ngo hakabukire ikinini habe hakoroherwa sha yego ubwo twari tunageze none ku kijyanye n'imishahara ibyo ngibyo twagiye tubigarukaho ku bakinnyi baguzwe amafaranga batanzweho ariko si ikijyanye n'imishahara cyo kamakuru ari uko imishahara y'abakinnyi nayo yazamuye cyane ubwo byo biri buze ekipi iri buze kubya fording mu mishahara rero n'ubundi tubara iyo tubara amakipe abiri tubara iy'abagabo n'iy'abagore kuko burya iy'abagabo bari iyo bagore bariye n'abagabo baba bagomba kurya
ntabwo bagomba gusigana byo byo ni ibintu bagomba bose kuba ubudenis ni nyaryenge ntimukumva impamvu adashaka umugore aravuga ati ninshaka umugore uko nzakenera kurya nawe niko azabakeneye kurya none size ngo kwezi kwarangira akajya kugura gakweto akagura akikoko niwe kagenda nakamujyani Rayon Sports rero nayo yaravuze ati natwe turi Rayon Sports yabagabo ariko reka dushake ni yabagore ubwo rero ko iyabagabo ikenera kurya niko ni yabagore ikenera kurya ari nayo mpamvu murabyibuka ko ikubutse no muri Sekafa mu gushaka itike yo kujya muri Champions League nubwo yavuye mu rugikubita aha naho bivugwa ko abagore hari igihe byageze rwose inzara kabatotora ikabicika batotora ikabicika bishize nabigugarukeho urambwa ngo tubijyaho bishize nabikubwe ko icyakura cyabana n'icyo muri Ethiopia biturutse kuba ubwabo mikoro bagiye ari make batajya kwishakira ibyo hanze babaye muri hoteli ariko noneho no kuba bari bafite umuganga utabimenyereye utajya mu gikoni ngo ababwire ngo ikipe yacu karica y'iwacu turya ibinyo imeze gutya na gutya ama ekipe yose ahava akagira umuganga niwe uteganya gutanga meni aho urumva ko atari ikibazo cyo urumva ariko ibyo biryo twibye ibyo binarangira ibyo biryo tunabire ikipe yasoje hakiri kare vamo hakiri kare itarenze ijonjora rero ni dasi nabwo nta wayirenganya itinda gutakubera iki yabuze amafaranga yahinduza itike y'indege itigizana urumva kora kuri ubuteganya kuzagira amafinali iyo byanze uteganya kugomba guhiza itike z'indege ugataha nayo na Madida nagiye Sekafa bamunye bashwana nayo bwo ariko muze mwabantu wetunye kubishyura kandi mwaravuyemo gute twara yabuze mu yadushaki nese ekipe ivuyemo kurokari yawe ayo nayo na Madida nese kavanaga bibiri ayo nayo na ubuyobozi ayo nayo na Madida nayo urugendo twiyatindaho ahubwo kugiye n'imishahara Rayon Sports on the daily basis cyangwa se mu buryo buhoraho Rayon Sports y'abagabo n'iy'abagore ubundi cost zabyo byose nizingana zite ese Rayon Sports koko izaza fodinga cyangwa se yaza fodinga yashobora kuzibona kugeza ubu ngubu Rayon Sports y'abagabo n'iy'abagore zose zihembwa cyangwa se zahembwa ubwo na za staff n'abakiri n'abari abakozi ntibaba barimo se mutangaza hafi miliyoni 60 miliyoni 60 buri kwezi kose yego Rayon Sports igomba kubona miliyoni 60 ihaba ari abantu niyo payroll ko numva ari nyinshi ni nyinshi ariko uraje nyasobanure neza ahagendera koko ikipe ya Rayon Sports nuko iyi kipe ifite abakinnyi b'ikipe y'abagabo ihemba ikagira abakinnyi b'ikipe y'abagore ihemba ikagira abakozi ihemba ikagira abibereyemo ibirarane babatoza barimo Wade Mohamed Leonidas yagiye ababwira ati uyu mutoza mumuhambiriza hakiri kare bakanga bamwongera kontra sibyo barimo uwitwa Mukadam bakubise imyaka ibiri Leonidas cyagihaza Mukadam sibyo barimo abandi batoza babereyemo ibirarane bo bamasudi babizi ko zitararangira izabo bano ba Marcelo Mami ariko se iyo umuntu yabonye n'indi kipe nubwo barakomeza iyo mwagiranye amasezerano kandi ugenda umwishyura mu byiciro ugenda oya umwishyura mu byiciro kandi ibyo byiciro urumva iyo umuhemba mu byiciro muba mwavuga ngo ko kuri payroll y'ukwezi azajya asohokaho nawe agahembwa mwese si amasezerano mpaka ya mafaranga yanditse yabatsinze arangiye sibyo iyo mubyumvikanye niko bigenda ubwo uravuga ngo Rayon Sports hari amafaranga yohereza noneho kagira Leonidas rero abandi tumutari muzi Rayon Sports muri yanzu yavuyemo iyifitemo amadeni yihe ino ya Kimihurura amezi ngo atari munsi y'amezi 8 nayo ayo ni amadeni rero Jean Federa barwana nayo barwana nayo aho niho babwira aho niho batsindira ariko yumva nawe yikoreyemo nawe yikoreyemo ariko ayikoreyemo ariko aravuga ati abona kirahenze aravuga ati kigize ndakiretse abantu baramusuzugura tugiye mu kazu k'amamutiyano hirya ariko ati ndagiye urumva ubwo akaza n'inzu nyine bikoresho bakoreramo hakaza rero imodoka abakinnyi bagendamo ya bisi ishyura buri kwezi afata sibyo iy'abagore bizi ko yikuyeho aravuga ati mujye kuba mu nzove uzatashobora kuba mu nzove ajye yitegera ngaho pero igenda ikabyimba ikakabakaba miliyoni 60 izo miliyoni 60 rero Rayon Sports irimo irabaravuga ati ziravahe
uba bakinyi oya zizajya zivahe kuko nagariza ukwezi kumirizi uhoraho nizikomeza uba bakinyi ngo bamaze amezi atatu Leonidas ntagashahara ubwo ni 180 zigomba nibyo byose bya depense ni 180 bikagenda bigasanga bya kritoma na bya biri kritoma twavuze bakibaza aya mafaranga aravahe 500 bakubita kuri president nyuma y'oreho de irangiri gusubira mu biro yasubiyemeje oyabanze uhere kumufatanya bikorwa buryo umufatanya bikorwa hari amafaranga yatanze ariko amwe harayo yabahaye umwaka ushize yamaze n'undi mwaka yo muri uyu mwaka yabahaye ya mbere yabahaye avance y'uyu mwaka kugira ngo bakemure ibibazo barebe ko bagera barangiza sezo y'imikino ngo aya sezishize batangiye gukoresha bije y'iyi sezo muri sezishize biba bitoroshyerega mu abantu mu mbere cyane miliyoni 30 ni nyinshi ariko buri kwezi kuri aya makipe yo mu Rwanda ni nyinshi wongera ubuzima oya ni nyinshi noneho kuri aya makipe atari yayandi tugarukaho abafite nubwo tuvuga ngo Rayon Sports wenda tuvuge ko ifite abafana ariko ndakubwiza ukuri muri uru Rwanda nzi muri aya makipe yego kumbwira ngo uzabona miliyoni 30 hemba abakozi bawe siko na polisi yarahemba oya aho ngaho tunabibara ukavuga uti Rayon Sports miliyoni 30 ni nyinshi mwabantu menshi cyane nibwo uvuga abafana se abafana bahora buzura stade cy'amatsi zose bayakiriye n'ibintu byacu ntibihoraho uvuge ngo Rayon Sports wenda iragira activity ituma buri cyumweru yinjiza amafaranga hari igihe hashira ukwezi naho yacungiraga ku kibuga abafana bavuye mbese nk'ubwo champion izaba ryari championa ikamara ukwezi idakinwa kandi ugomba guhemba aba bakinnyi yego mapera ariko uyu mupira wawe mupira mwegera ngo uroroshye ubwo rero umuntu akibaza noneho kubitaho ibyo bibazo bimeze gutyo ninde uzemera rero kwikorera iyo Rayon Sports mu kwezi kwa cumi mutangaza abenshi rero bakavuga ati perezida wari uriho warwanaga n'ibyo bibazo wahuye n'intambara y'amadeni menshi yasanze muri reyo akagenda yacubya bati niwe wagakomeje ariko nawe mu mutima we n'abamwegere ko ndakubwira ngo nyuma yawe reyo de irangiye n'inshuti ze yababwiye ko atazagaruka kwiyamamariza muri Rayon Sports yahise anata office arigendera icyo yagumije gukomakoma yagumye kumakoma uwitwa ariko perezida ntabwo ahora muri office ntabwo ayihoramo ariko ubundi yahazaga akaza kubenya ibibazo by'abakinnyi vuga ngo ese hari communication afitanye nabo n'abasigaye muri office ku buryo bazi kuko Leonidas babanje gutanga icyumweru urumva cy'ikiruhuko cy'abakozi nyuma ya Rayon Day sibyo icyumweru bakivuyeho bategura kujya gusangira bese bavuga ati umunsi wa Rayon Day wagenze neza bajya hariya King Fisher sibyo nyuma yaho uwitwa Dedafu usanzwe ko undi yahise yurira indege SG ajyana n'ikipe y'abagore Dafu icyo yakoze cye nuko yahise avuga ati waza tukaganira ku buryo abakinnyi abona ko amatariki yabo yageze sibyo tukareba uburyo abatumanye tumanya icyizere tubaha kugira ngo batangire shampiyona bari muri mudu sibyo iyo mudu ikipe yategereje perezida kuza kuyiganiriza mbere y'uko ikina umunsi wa mbere wa shampiyona Leonidas ntiyagaragara sibyo ariko kuri mace ngira ngo mace ya mbere yarirebye match ya kabiri baramutegereza bazikaza kuha ihumure babwira ati bakinye mushiramo ingufu turimo turashaka amikoro yanyu batarabona amarokritoma abandi turimo turashaka imishahara ntiyaje ndetse na match yo ntiyanayirebye ya kangahe ya kabiri ya mbere yo ya kabiri bakinye na ekipe ya mbere bakinye ku wa gatandatu ku cyumweru twarabonanye kandi yamagajwe ntiyatarebye ya marine rwose ya marine yaraje ku cyumweru ku munsi ukurikiye niwe yo kwakira na fan club yitwa Gikundo Forever urumva ndetse abanyamakuru baramukuba ku byo bashaka kuvuga aravuga ati oya ino minsi nsinzi ntayo sinajya kuvuga ibintu reka tubanze dutegereze ibiri imbere iya kabiri ho ntabwo yitabye telefone icyo cyumweru ntiyigeze anaza guhumuriza abakinnyi ngo bajye mu kibuga no kubamotiva sibyo nta nubwo yayirebye nta nubwo yagarutse nta nubwo yabajije ngo byarangiye bituritse kumenya rezilita nyine nk'umuyobozi sibyo aho niho batangiye kubona bagati uyu mugabo koko nawe ake karenge yatangiye kuvamo batangiye kubona nyine ko ari kugenda atagaragara urumva Jean Fidel ibyo bitangira kuba ko ashobora kuba nawe Rayon Sports ashobora kuyisiga muri ako kangira tete
icyaje rero kongera kuba nuko uwari usanga ari ariwe dafu w'ikipe Adirie nawe yarebye Rayon Sport areba agaciro Rayon Sport imanitseho no gushaka amafaranga azava n'ibyo Patrick ababwiraga abaterankunga afite arimo kunegosiya nabo batabonetse akabona Patrick ake karenge karimo karavamo akarebyo birego nuvango agataho mbere gukomeza bazamuye amafaranga batarabona ba baterankunga bijejwe Patrick arawe ababwiraga ngo umwaka ngo bazaba kubita amiliyoni ijana na 50 abaterankunga babiri bazazira icyarimwe sibyo abo ngo agiye ntabagaragara badasinya amasezerano wenda ngo bwe ngo barayatwemereye uyu dafu akavuga ati iyi finance nyunze irakemangwa nawe aravuga ati ibyo bareyo ejo nanjye bazabinyitira kandi nijye umaze imyaka myinshi muri reyo nawe akora ku nkoramutima aza ngo agishe inama aravuga ati bamwitirira bate nyine rumva afu kwa bashinzwe gucunga ibyo bazanye ibiteguye ubuyobozi bugihari oya icyo mvuga umubitsi acunga ibyo bazanye ntago acunga ibyo yazanye sibyo ra uwe babimwitirira gute ariko nawe nago ushobora kumushyira mu mutego keretse haje ba auditeri ari nacyo yahoraga rwana ahubwo na Patrick ko rimwe na rimwe hari amafaranga yatangwaga cyangwa se ashaka ko atangwa ariko abona bidakwiriye niba rero yatangaga amafaranga kwa Patrick yewe na perezida yemeye akaba ashobora kubibonera amadokima abijustifiya njye mbona nta wamutera amabuye kuko yatangaga ibyo yahawe kandi akabitanga yabisabwe n'abamukuriye ariko nanone ndasi iyo ubuyobozi bushya buje bugakora iki hari igihe umuyobozi arakwiye bakavuga ati nawe uri muri cya kigare waba muri cya kigare ute kandi werekana amadokima ibyo se hari umuntu wese uje mushyashya arabyemera njyewe ahangaha icyo ndeba cyane ni uyu nakwita umusi iyo nyine we yabanje kucaka ikarenge nawe utanga amakontara ari nawe wagenaga iyo mishahara akajya kwereka perezida wenda ko bishoboka n'ibiki n'ibiki niwe mbona ipfundo ripfundikiyeho risa naho rigaragaza ko iyi Rayon Sport yayishyize mu ku kigero kuko urareba revenue za Rayon Sport amafaranga yinjiraga muri Rayon Sport Rayon Sport uyiturishije ukayishyira mu wenda ukagerageza kuta niba ntabyita gute kuyiha ibyo ikeneye ariko ntushake kurengera cyangwa ushakemo inyungu zawe njye nabonaga amafaranga ya Rayon Sport yashobora kuboneka kandi yayitunga siwasanze sabikwezi wajyasuzanza bikwezi uko ngo mu nama bari barakoze Leonidas bari baravuze ko bagomba kugabanya budget y'amafaranga kuko urumva dafu nabizi ati rero bajya kugura abakinnyi yabaga bibungabunga avuga ati ko twemeje ko tugomba kugabanya payroll yacu izamuka kubera iki undi akamubwira ati tuza amafaranga ni muri ashaka abafatanyabikorwa bazaboneka none akaba amutaye muri icyo cyangaratete akibazwa nka dafu ziri Rayon Sport imaze imyaka hafi 20 ninde muntu uzaza kwisimira Rayon Sport mu gihe Jean Fidèle agiye sibyo ariko ashobora kuvuga bati n'ubundi na Jean Fidèle yaje iri mu marembere mu madidane agerageza kuyihabaramo ati hazaboneka n'undi nawo none huko ninde rero wizitangira undi se yaje uza kuko impamvu bino atari n'ibintu byoroshye na gato nuko iyi ekipe nimba twabonye ko ari abakinnyi mbere na mbere bashobora kuba batari undi aravuga ati izi manza za FIFA umupira ukuntu usigaye wubatse muri ino minsi mutagira ngo ni wa wundi wa kera sibyo imanza ziri mu gutsinda amakipe n'abavuka n'uburyo bakanuye ku bakinnyi n'abakinnyi mpuzamahanga uburyo basigaye babizi no kubyitwaza n'uyu SG waje agakora amakontara yabo nanjye nkemanga sibyo ejo Rayon Sport izagaruka mu manza zingahe imanurwe cyangwa ikurwa mu manota cyangwa igurirwa abakinnyi nanjye nzabarwa mu isura yabo kuko nari umukozi muri abo ese wabikuraho ubu ngubu muri iki gihe ndasimbuye neza aba bakinnyi b'abanyamahanga nyine ba mutangazaji bahururira ngo baze muri ayo makipe namwe ba perezida mukayoboka namwe mukishima umukinnyi asigaye aza umwavoka n'umu ajenti be babariye amafaranga bazakurya mu gihe uzabo kandi nabo babizi kuzamwirukana babona gupfunyikira babizi ko mutazarambana
urumva babikora babi banza bararwize barwiga mbere kaje mu kibuga cera cera cyangwa se ngo mushwanyeho gatoya cyangwa mu rutindi ngo ngozanye ngo ngutinze ugashaka none se niba ikipe imenyereye kuzakura amafaranga ku kibuga bafana mugira mu bibi nibaze urumva zakura aho ikigaragara irimo cyera abantu bakoraga bakuri ubwo rero bibya abantu bagateranya umupira wa business turaje tubigaruka gusa data aravuze ati ikipe kure kugurishwa hari hajeho nabasho aho yareganwa kugurishwa se neza yagurwa nande yandeze yagurwa nande n'ibyo nabyo n'ibyo kwigwa umupira wo mu Rwanda uraguye amakipe nanga gira nyirayo ibyo kuvuga ngo urayagurisha na association nabonye niyo wayagurisha waho bano wayagurisha kandi ko tubizi kandi ko tubizi ko ikipe banarwanira kuzigura bigiye nuko zunguka wagura ekipe iri muri ibyo bibazo aha mu Rwanda kugira ngo ikipe yunguke biragoye mutangaza nuko rero niba bamara ukwezi badakina kandi gakaba nta product wagura ngo zibe zagira gute zacuruzwa byari umusaruro kugira ngo ikipe itsinde ngo kugira ngo ubone amafaranga ngo nuko ikipe itsinda buri gihe kandi ibyo bintu nibyo umupira wo mu Rwanda ubundi ikintu tutarashyiramo imbaraga ni business zo hanze ikibuga kandi ntabwo turazi ibyerekeye rero na Rayon Sport ndumva tubitagaguyeho cyane ikibazo cya Mitima Ejo Rondas yagize gutya aramamagara Mitima ngo yayahaye nde reka ta nawe agiye kureka agiye kurega nde Mitima yayahaye nde nyine se amafaranga ye mbere yo kuyirega we transfer ye yarishwe Mitima yumvikanye mu magambo na Rayon Sport imukubita ririzi leta nta kintu cyanditse ryo uyu Adrien yaburanaga nta kintu yihaye haye aravuga ati tuzanyewe ngiye kujya gukora amafaranga dore contract yanjye ngiyi nzajya mpembwa ya urumva amafaranga yanyu mu mpera z'ukwezi kwa cyenda zaba nayo cyangwa se kwa cumi gutangira sibyo ati miliyoni 15 kubera ko yari yarabandiki abarega babwira ko bamurimo amezi atatu ntibamusubiza ntibanamuhemba ngo Patrick yagiye byemerera babwira na perezida yambwiye ati muherize leta agende ubwo amafaranga azayaduhe rilizi leta iraboneka umuhungu ayikenyeraho arigendera ngo yagiye kubonabona mu ikipe amubwiye ko ngo ikipe y'iwabo yaravuyemo ngo yamureze ko yagiye agifite amasezerano ko hari ibyo bitumvikanye ndetse na ITC hari ibyo byaburagamo bitagiyemo sibyo Mitima birebye aravuga ati ubwo rero nyine yandeze nawe abibwira umwavoka we nawe yasabwe ati nanjye ndayirega ko yakwirukanye bitujuje amategeko igwaririze leta iturimo n'amezi atatu ko twari twarayandikiye tuyishyuza kandi itegeko rya FIFA ryemera umukinnyi ko asesa amasezerano mu mezi abiri adahembwa asesa amasezerano ati twabasabaga icyo gihe kumpemba cyangwa asesa amasezerano sibyo ntibigeze babikora ngo tubyandike inyandiko ko dusesa amasezerano ariko nyine kuba atarahembwe ibyo bintu baravuga ko rero bagomba kumuha umwaka wose w'amasezerano yari afite muri Rayon Sport bamuhemba muri ya ririzi leta se harimo iki nta kintu kirimo kimeze nk'aho ndiye mabure na jubena se bisanzwe kujya kwishakira ikipe ijo namubwiye ngo anyohereze ririzi leta ye arambwa ngo babanza biganeho na avoka we yabaho si hari ndiye mabure ntiwansekaga ntabwo ubyibuke ye na jubena n'uyibuka ririzi leta ikinnyi umuririzinze ubwo nawe yaba afite rero tekinike we na pati niyo nyine bari mu gucurika y'ikibuga kuko ibyo ntabwo wabimbwira ngo waretse umuntu aragenda kandi uzi ko akigufitiye umwaka nawe wenda hari ayo ukimurimo ibyo byose wenda byakabaye bigeraho byanditswe nyine niyo uzayishyuza gadiri kavuga ati niba mwaremeranyije ko izo miliyoni byanditse kontare kwa bumva kuyishyira no muri sisiteme kuko iyo sisiteme niyo iboroka aho batari amasaha niko wari wagiye wagiranye n'ahantu y'iwanyu bwumvikana ubu n'ubu bikaba bigaragara muri sisiteme urumva ni naryo giriyo uwitwa Adrien yabasaga ariyo nduru yari iriho Adrien impamvu yagiye no kurega haravuga ati umukinnyi muri close yari miliyoni 30 sibyo mwemeranyeze 15 zo zirihe cyangwa se aho mwandike meni contract mwasenye musezerano amasezerano no kwemeranya ko aheze 15 azaziba namwe muhari imishahara ayihaze byanditse ntaho rero akabura kandi umukinnyi yaragiye afite na ririzi leta nk'abantu ngibyo rero ibyo muri Rayon Sport ubwo dusimbukire kuri Faustinho turebe Faustinho ariko utaramubona urashaka kuzimanganya ibya Peri banze ubanoze mu gihe tukimushaka mu gihe tukimushaka neza
Faustinho amakuru ava muri aperi aravuga ko mu minsi mikeya impinduka mu buyobozi zishobora kuza kubaho impinduka rero nkaba rero ndi kwerekwa ko aperi ishobora kuzayoborwa n'umuyobozi mu ngabo z'igihugu uzaba yobora igice cy'umujyi ndetse n'igice cy'uburasirazuba ariko kera niko babagaho kera niko byabagendaga uyu nguyu rero ndacyakomeza akaba ashobora kuzaba ari afandi Alex Kagame niwe bayisubije se bari guhanura nyine iyo majyaruguru n'amajyepfo amakuru ariho akaba avuga ko hashobora kuba hazaba cyangwa se harabaye handover y'ibyo yari arimo muri Mozambique yamaze kujya yundi n'uwayoboraga igice cy'umujyi n'uburasirazuba Mande Manuel Ruvusha ni wayoboraga arya cy'umujyi n'uburasirazuba yanindangayo kuvuga gahoro iyo umuntu ari guhanura abantu baraceceka babanza kumva ubuhanuzi umuntu ari guhanura nta muntu umuvugiramo yego ubwo rero bikaba bikomeje kunurwanurwa ko cyangwa se nderekwa ko ashobora kuzavayo jya muri izo nshingano z'igice cy'uburasirazuba n'umujyi wa Kigali mu minsi iri imbere akaba ari ushobora kuzasimbura chairman wa APR retired Kano Rishari Karasira ko n'ubuhanuzi bwa Raunidas nanjye ndaza gukomera ubuhanuzi bw'ucukumbuzi bwanjye ariko niba uba wamaze iminsi acukumbura cyane ngiye kwibaza ku buhanuzi sibyo muri ubu buhanuzi rero Faustinho se wari wamubona ntabwo ndamubona Faustinho bikavugwa ko tuzabona n'impinduka nyinshi kuko ubwo afandi Alex Kagame azaba ayobora APR mwandikire naboneka abaye ari kwirira se cyangwa ari kwinywera ari kwinywera n'inyibirenganiza akomeza nari hariya mu mujyi wa Tripoli ko yihaye ibyo kujyanamo bya byeri bamubonye inkweto kandi yaragahishe impinduka nyinshi cyane cyane zishingiye kuri aba bantu bari bariyegereje APR bayiyegereza bashaka kuyinyunyuza no kubara nayo inyunyuje ariko ntabwo ni abantu banyumve neza ndi kuvuga ba bantu duhora tuvuga ntabwo ndi kuvuga chairman chairman nta burya ntabwo wanyunyuza ikintu cyawe urumva ariko hari abandi baje kumwi yegereza arabonetse ubwo arabonetse turabisubiraho ubu hanuzi burakomeza nyuma ngo tumwakire rwose twerekeze i Tripoli muri Libya aho Milutin ni mico baza kubacacira n'ikipe y'igihugu Amavubi ari hehe Faustinho rero turimo turamushaka ku murongo wa telefone biranga se sha byivuga gutyo biranga ntabwo byaba numva udakorogoshora neza ngo binoge Imana iragukubita ikiboko mu gihe uri gupfa bya buhanuzi